Nubwo muri kunyita bucura, gusa turaza kubireba, nta kibazo. Nawe ko tugomba kubikora ku buryo buri international. Uyu munsi wa none umukongomani nawe arahageze, ejo bundi hari umurundi. Mbere yuko nta kibazo tu mwana, ikibazo cyawe umudomo wawe man. Rutamba, uri kubona urajya hehe none? Narakwibagiwe. Mumukuremo bandi, ngiye kumuvura aho ngaho, okay. Yes bro, yes bro, yes bro. Aramanuka na jibu. Yes bro. Na jibu agikuramo mu 150. Yes bro. Amanura mu 150. Yes bro. 150. Nugira umwaka bakiyongera, urahita utaha, urahita utaha yawe. Yes bro. Yes, reka nongere guha ikaze abakurikiye GJC Media, musubiza aho uherereye hose, uri mu majyepfo, mu majyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba, nawe uri mu mujyi wa Kigali, mbazi neza ko ukurikiye 5 kuri 5. Abari mu ntara yacu ya gatandatu, diaspora, turasuhuje nabo, twizera ko bameze neza. Uri i Burundi, Uganda, Tanzania, Kenya, Congo, uherereye hose wumva ikinyarwanda, turagusuhuje kandi twizera ko umeze neza. Narababwiye ngo izi show ntabwo nteze kuzazihagarika. Ku munsi wa none twigereye mu ntara y'amajyaruguru, ni mu karere ka Musanze niho twagiye. Turi muri gym, iri gym yitwa ni Up Down, siko bayita ruta? Uptown, bayita ngo ni Uptown Gym, iri hano mu mujyi wa Musanze. Mu kanya turaza kubahereza nimero zayo no ku kiganiro hasi muragenda mubonaho, kugira ngo umuntu wese uherereye mu karere ka Musanze abashe kumenya ngo iyi gym iri Uptown ahangaha niko bayita. Ni gym irimo ibikoresho byinshi cyane bitandukanye. Twazamukiye umunsi wa duteka twari tugere mu basore b'i Musanze, niyo amarushanwa turimo gushaka gutegura agomba kuzabera mu mujyi wa Kigali, ahuza abasore baterura ibyuma ku rwego rwa nyuma rushoboka. Uyu munsi twaje i Musanze, turasanze abasore baho. Twarazamukanye n'umusore wacu Tambi, bari bamaze iminsi barimo kumwifuza, aravuga ati: Ubu ngiye kubuta Musanze mpite nerekeza Kibuye, mve ku Kibuye mpite nkubita Huye. Ibyo urimo kwivugira kera najyaga mushyigikira turi i Kigali, ariko uyu munsi wa none ibyo nsanze i Musanze aho ndimo ndabona bigiye kuba ibindi bindi. None se abanyarwanda nakubise abarundi nkubita abagande, ubu ngiye kubuta mu Tanzania. Ehe. Okay, reka tubahe turebe abangaba bari i Musanze. Ni abasore benshi cyane batandukanye, abasore bagera mu basore umunani, kongeraho Rutambi, kongeraho n'undi mukongomani. Njye ntabwo nyongeraho. Eh. Njye ndangana nk'iyi timu yose, ubwo turi abantu. Ejo bundi nakubona bavuga ati icyo mpfa nawe ni umuntu mugira, umuntu wawe niwe ubasha gutsindisha abantu mbere na mbere. Ngendana n'ibikorowa. Ngira ngo Eric arimo aragenda abereka. Ndashaka ko buri wese, reka duhere kuri Mwizerwa aha ngaha. Ubwo navuze bucuranga ibibazo biravuka, reka tubahe tumuhereho abanze agire icyo abwira abantu mbere y'uko agiye kwinjira mu irushanwa. Bakwitegeye iki? Amazina yawe bahita bamenya ngo sasa twagiye. Amazina yanjye ni Mwizerwa na Jibu. Nk'uko mubibona, twahuriye hano muri Uptown, twaje mu marushanwa azasozezwa i Kigali. Yewe na kabisa. Nk'uko muri kutubona hano ngaha, turi abasore batandukanye, nubwo muri kunyita bucura, gusa turaza kubireba, nta kibazo. Nyine turagira ngo tubwire abantu ko bino ari ibintu binyuze mu mucyo, nta kibazo nyine, mbese bagira icyo bitega kandi Okay, komeza kukijana. Niyo bwa mbere nabona umusore ugiye guhura na Rutambi iyo bivuge mu giswahili, utaravuga mu giswahili. Ngo ni umukongomani, ntabwo ari umunyarwanda. Ariko Mimi niko Mkongole. Wewe uko mkongole? Sasa Jina langu anaitwa Shukuru Mungu Kadimo. Jina lako? Anaitwa Shukuru Mungu Kadimo. Shukuru Mungu Kadima. Aha. Shukuru Mungu Kadima nawe akaba agiye guhangana n'aba bantu uko byagenda kose. Nawe ko tugomba kubikora ku buryo buri international. Uyu munsi wa none umukongomani nawe arahageze. Ejo bundi hari umurundi aravuye ibyamubayeho, ngira ngo mwarabibonye, ariko nubwo yagiye atabizwa avuga ati nzagaruka. Uyu munsi wa none turi i Musanze. Uyu mukongomani nawe tugiye kuhahurira nawe. Mikrofone ikomeye. Ajya rutahurira yitwa nde? Nose njye ndabazi, njyewe ntabwo mbazi, nose ko wabaye. Igira hino, igira hino, igira hino, igira hino. Ko mbona ariko batangiye kugira ubwoba. Dore wa mucuruzi w'ibirayi. Wamechoka. Wametoka? Aha. Sasa ngana nawe banza ubwire abantu. Sawa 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 sawa. What's up, Mayiga? Ya tumwagarutse se? Twagarutse kapo. Nanjye ndahari nk'imvura kabisa. Nawe urahari imvura. Ariko nawe si ukansuzuguza. Ese mwana. Arese nkana konde ni Ikibazo mwana, ikibazo cyawe ni umuntu mugira. Mbere yuko nta kibazo tu mwana, ikibazo cyawe umudomo wawe man. Umuntu wawe nicyo kibazo. Aha, uwo nguwo uri inyuma. Eri, wiriwe mugabo, ndabyo mu cyangaha gatoya. Turacyari muri presentation kugira ngo abantu bamenye ngo ni bande bagiye guhanga, ariko noneho ndeba ku izina ry'Imana bakingana. Erega ikibazo, bajye banisumburaho gutya. Ese ubwo mpagaze ku muntu Oya. Bajye maternité. Kapo, amazina yawe, abantu bahita bamenya ngo ninde wundi tugiye kubana Amazina bamuzi ku izina rya The Rock. The Rock. Uyu munsi ukaba ugiye kubakomagura. Barabizi. The Rock, ntabwo uri butsinde uyu munsi. Reka tutegereze turebe. Okay, mamagana uriya muniga yitwa ndarya. Nyaruka, tebuka, tebuka, vayo, vayo, vayo. Turimo turacuruza uburyo umwete. Ntabwo ntukajya umukubita ugiye, ntabwo ngana ngamu. Kiba kiri mu bitabo, gikubita kuri The Rock, gikubita kuri The Rock. Bayita Kigali. Kapo, bajya muri baza ubwira abantu bose badukurikiye kuri GJC Media, babanze bamenye ngo ninde wundi tugiye kubana, babone ko ari igisoresore apana. Kubana na Edizo. Edizo, Edizo, hano ni mu basigaye bamuniga. Oya. Nyaruka, nyaruka. Ntibajya bivuga amazina, bajye bayarangiza. Ari mu kipe zakutiwe i Kigali. Ariko uyu munsi yakoze imyitozo. Kubona ijambo i Kigali Byageze wongere Rubavu se cyangwa ukabona Musanze. Hano turi Musanze, ni mukiye Musanze. Aha, Edizo, aha abantu bitega iki? Ugiye kubakomagura nawe. Ewana, abanyamusanze muri Musanze ngiye kubahagararira kabisa. Ngiye kugucira iki. Bodybuilding.com, wabonye bodybuilding.com? Ayo cha, uyu nguyu wo muragera nawe ruta icyo mutatu wa Kongo se. Edizo, iruhande rwawe hano ndimo kubona ikindi kibonge, nabwo ni ikibonge cya Nigeria. Ni ikibonge, vuga ikibonge bitwaye iki? Bitwaye iki? Ata ndabyibushye nabikaze. Nabikaze. Aha ngira ngo hari none Arimo arambwira ngo muyisore ngo ni ekoloyi. Ekoloyo. Yes, Kapo, banza nabwira abantu babanze bamenye ngo ninde tugiye kubana aha ngaha. Amazina yawe? Banyita Big Man. Bakwita Big Man. Yes, Big Man, nawe uri tayari? Uri kumva nawe ugiye guhangana nabo? Uri tayari ko ufite ubwoba? Hasigaye umwe. Uyu se warwa turi wa undi usigaye ari he? Yes, Kapo, nguyu undi usigaye. Akira nawe, banza wibwire abantu, babanze bamenye ngo ninde tugiye kubana hano muri iri rushanwa ryacu. Njye banyita Umuyagitoni. Umu? Umuyagitoni. Umuyagitoni yabaye no ni wowe kandi bigeze ko urimo kuvuga ngo urashaka rutambi bikomeye. Aha sawa, namukuzaniye. Ngira ngo noneho ntabwo turi buze gutinda. Rwose mwahisemo mumereza. Oya. Mwahita nikatira uburenganira. Sasa rero ukuntu tugiye gukora iyi episode ya mbere, episode ya mbere tugiye kuyikora, bagiye kubanziriza aha ngaha kuri chest nk'ibisanzwe, bazajya bashyiraho ibyuma. Uri buze kunanirwa kuvuga ngo ibyo bashyizeho ntabwo ngenda ndimo kubibasha, uwo nguwo arabaho agiye muri eliminatoire kuri iyo episode ya mbere. Dukomeze mpaka igihe turi buze kugeraho nibura tugasigarana abantu bane bari buze kubasha guterura ibiri buze kuba bigezweho. Ikibazo cyawe urimo urabitinze, watugire vuba vuba. Nta kibazo. Hari n'abandi. Nta kibazo, urashaka kugira hari n'abandi. Aha sasa sinzi uraza kubanza guterura cyangwa abanze abandi. Yagiye abishaka, reka mbabanzirize. Ubabanzirize. Reka mbafungure. Murashaka ko afungura Rutambi? Reka Kigali ibabanzirize, n'ubundi niwo murwa mukuru. Rutambi afungure cyangwa wese hari ushaka gufungura? Reka mbafungure. Okay, sasa ngo nta kwirirwa dutinda, tugiye guhita dutangira. Tuvuge ngo ubu tugiye guhera kuri bingahe? Itonde gatoya, Ruta. Ari wese kandi. Ah, Kapo, ega nawe wari wanyishe, nawe uze nibaza umuntu, dore ko tubaho gufunga tota. Yes, Eri, ngira ngo iyo undi mujene nawe uvuga ati nanjye uko byagenda kose kuba musaza aha ngaha ngiye kubanza kugurukana barutangi, barambwiye ngo baraterura, ndashaka kureba ko imiterurire yabo. Reba ukuntu barisanzuye muri Musanze, wagira ni i Kigali. Bose batitiye, batanye. Oya, ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye, ntacyo bitwaye. Ubu ni irushanwa tugiye gukora turi abantu 9, tugiye abantu 10, ni abantu 10 plutôt. Tugiye gukoresha turi abantu 10. Kapo, amazina yawe witwa nde? Banyita Iradukunda Zablon. Iradukunda Zablon, Iradukunda Zablon. Tugiye gukora turi abantu 10 aha ngaha, n'amarushanwa agiye guhuza abantu 10. Urumva uri tayari? Tayari make. Okay, reka twendere. Rutambi, ubu tugiye guhera ku biro bingahe? Ni kangahe hanga se? Ibyuma byabo ndabizi, ariko iyi ni 20. Iyi bench bigomba kuba ipima 20. Iyi bench, oya, iyo ifite 20. Ufite umunzani? Iyi bench ipima kangahe? Ari yo ipima 10, 10, 15. Reba ukuntu barimo bazizana ukagira ngo barazigeraho. Ahanga bageramo. Izi zose ndaziterura. Okay, reka tugende. Ubu uri bukurikira ninde? Nimero 2 ninde? Mampa tundari. Mampa arahita akurikiraho. Okay, nta kibazo. Ni kangahe se? Ibi ni 60. Yego, ni inshuro imwe uterura. Okay, cyangwa Rutamba arimo kubanza yinjiramo muri 60, ayikuramo direct, ayikoza ku gatuza, ayisubizamo. Rutamba avaho. Ikigaragara cyo 60 ni nko kunywa amazi kuri Rutambi nawe. Oya, si ubizi se kaba ari akabeyi. Shyiramo mampa. Style mampa. Mampa nawe avuga ati aka ngaka nanjye ni kunywa amazi. Nimero 3, Edizo, ni Edizo. Edizo nawe yinjiramo. Umwe mu makipe yatsinzwe. Okay, agakuramo cyane. Amakipe yageze finale kandi The Rock. Ugomba kugera finale. The Rock nawe yinjiramo kuri 60, avuga ati 60 nanjye ngaka ndagapeza cyane. Direct, ntabwo bose 60 ni kunywa amazi. Kongore yinjiramo cyane, Mukongomani yinjiramo, Mukongomani gashaka no kugicara, akubita cyane 60, agashyira ku ruhande. Ariko kariya kiryo ndakamwuzuza. Kariya kantu kwipasa. Indi nayo yinjiramo. Nasemaje? Zabron yinjiramo nawe kuri 60. Uriya ni agatambye. 60, Zabron nawe agakuramo. Wamubonye? Akira ku cya kabiri. Wabonye se Zabron? Uriya ni agatambye. Zabron yararengeje, yaragiye gushyira mu cyo hejuru cyane, ahita yinjiramo. Big man. Big man, ababwira ati jya, I'm the big man, ibyo babireke. Big man avuga ati nanjye aka ngaka 60 kari nko kunywa amazi, ariko banza nanjye kano nagakubita. Hasigaye hajya Umuyagi, umuyagi. Umuyagi. Bamwita Tony. umuyagi. Njye namenyereye Tony. Tony nawe yinjiramo. Bose ni ukunywa amazi. Hahita yinjiramo n'imbuga ryayo ndarankubita. Najib yinjiramo kana gato. Kare kare, kanawe ni nko kunywa amazi. Dushyiraho kangahe abana babimenyere ibyuma byayo? Nawe usigaye dushyiraho kangahe? 15. Twongeraho 15, 15. 90. Ubwo bigiye kuba 90. Tugiye gutangira kwera iminwa, ubu ikipe buzatangiye kuvamo. Mani, 90, abantu bari aho bose ni ibisoni. Twadutangiye, twatangiye, akira shyiraho. Byinjira muri 90. Harya muri 90. Kugira ngo usigane bari tugarukira kuri bingahe? Biraterwa n'ibyo buri wese ari buba agishoboye gutanga. Oya, wagira ariko iby'umufatizo kuko ari ibyo ngibyo. Uwageze kuri za 20 ugasanga bose baracyabibasha. Kongolazi n'ikinyarwanda. Za 20 ni igifaransa kandi ururimi ntabwo ari nkawe burya. Njye ndi ihene. Igifaransa. Twagiye, Rutambi niwe uriho, ubwo mbona ufite ubwoba. 90, Rutambi yinjiramo muri 90. 90, Rutambi ayikuramo ku gatuza, asubizayo. Aha. Mampa. Mampa. Shitani. Shitani. Utu dukipe twatsinzwe. Acha mampa muri bukuru cyane. Shaka. Mampa ni nko kukipa, nta kintu na gito yakibereyeho. Kongore ameingia ndani, Kongore. Erega biriya biro tugomba kubikuba kabiri, wenda rikaba nk'iry'inani. Esi pre Kongore nawe agakuramo. Kandi wegabanya amagambo. Aya magambo se wowe ko bava mu kipe za mbere. Boba barureke kwibaraguza rero mvemo. Ni ikiro kimwe tugiye kongera ukatuvamo. Ugabanya igati ko. Aka ngaka biba bikenewe cyane, abatipe bose ni ibisobanuro, biracyari, ndabeshya, biracyari bike. Ewana, bino biracyari bike. Turakuba kabiri. Oya. Esprit. Abaye gaga se mwese mwagira ngo ni kimwe nka ve. Uzi ubuzana bino birapfira icyuma no kugishyira hejuru. Oya, rekera aha ngaha, rekera aha ngaha, babanze bagukomere. Ni bafupi. Nibavuge kongore ati yacu bavuge, wacu waseme tu araka bamwe nabonye aracyakabyimba. Dore agatambye. Oya, nani mureki namubonye. Ni agatambye mu kajya inyuma. Esprit. Ni agatambye. Erega byanze kureba ku jisho. Okay. Agatambye buriya kavuyemo. Uwa mbere. Babyita kwera nyina ni ugucuba ku jisho ugahita ubimenya. Avuyemo Rutambi gatoya. Itone gatoya bwana, gatoya rata, mbere yuko winjiramo itone gatoya, maze wibarize tuvugijwe. Hari ushobora kuyireba gutya akavuga ati bino biro mbiyeho 90 ni akantu koroshye cyane. Ubyumvise gute kuri 90? Ni danger, ariko njyewe bambwiye ntabwo nari ndi muri mood kabisa. Ntabwo wari uri muri Nari maze igihe nakora. None se njye buretse reka manze nkubaze, njye nawe turaziranye? Ntabwo tuzira. None se kana kurengera atavuga ngo ni agatambye? Ese tutabaye n'icyo ukimukubita amazi? None se njye sizi nyine ibi. Twebwe ibintu tubikora n'umwuga. Ndetse undi muntu ugiye kutuvamo. Okay, sawa wigo. Twagiye wa mbere akabavuyemo. Tusigaranye abantu 9 ahangaha. Ibiro 90. Umuyaji Espoir. Uyu gaterura tori rwose nta gahunda afite yo kuvamo uyu nguyu. Uyu namubonye, uyu nguyu araza ari uwa gatatu mu kuvamo. Okay, tukaba twagiye kwa Bucura. Najib ubu araza ari uwa kabiri. Okay, wigo. Nasha, Najib uraguruka icyozi. Aba ngaba ni ukunywa isosi. Aha. Hari usigaye, tukaba tugiye gushyira mu binganiro sasa. Gatanu. Ubwo tugiye gushyira ubwo bibaye 100. Sibyo? 100. Twibutsa abantu ko twibereye muri gym Uptown. Aha ngaha ni muri Musanze. Nabwiye ngo niba urimo kureba kino kiganiro waza kureba hasi nimero zayo, uragenda uzisangaho kugira ngo uzajye unabagana aha ngaha. Rutame nawe avaho ku 100. Okay. Kongore nawe yinjiramo. Kongore yinjiramo ku 100. 100 Kongore yinjiramo. Kongore 100 nabarishyira ku ruhande. Ati ntago ndi ku rwego rw'100. Mampa Shaitan araza ni uwa kabiri. Okay. Mu kuvamo. Yabyibagiwe sha. Uyu nguyu nta gahunda afite yo kuregera. Ashuka reka kuzana hano ngaza. Enzo. Ujya rubavuga tubona usigaye hari Musanze. Usigaye utuye Musanze. Ewana nimukiye Musanze. Ashi Musanze. Oya. Okay, we go. Kukajana kiwe Edison avuga ati reka nanjye nkabyimbe. Ikibazo amagambo barimo baravuga mu kanya barasubiramo. Mu kanya barasubiramo. Aha. Twinjiramo. Big man. Wa big man. Si big man, ni big man ugiye kujyamo. Big man. Big machine. Uyu namubonye araza kurikira mu bavamo. Oya. Ari buza kurikira mu bavamo. Hano hari amatimu nk'atatu agiye kutashorerana. Okay. Wigo. Kwibutsa abantu ko ari 200 bariho. Ni 200 bariho. Kwibutsa abantu ko ari 100. Ngo reba isosi yanshakaga. Haguruka turebe. Ave ngiye ngendana ubugari. Ni 100 bari ku 200. Atangiye gushinyiriza nateye nashira agatoni. 200. Hose ayo maramo mujye kongera kangahe 10? Ntabwo Najib yari yakora. Kubera ko bamenyereye ko Najib arimo kunywa amazi nawe ahita. None se n'ubundi wayoba. N'ubundi hari ibyuma biba biri bugereho. Okay, Najib nawe 100 arikuramo tujye nko ku 110. 120. Oya shiramo ku kabiri. 120. Kongeremo Ubwo 120. Muragurira ikipe tugiye kwelimina. Nzi kuragurira. Ngiye hano ngiye gutangura ikipe eshatu ziyota zivamo. Harimo big man. Uriya nawe anashinyira nawe ugiye gushinyiza ko nawe uratuvamo. Niyo arya ngo ninde? Tony. Aya makipe atatu. Uravuze ngo big man na Tony. Aya makipe uko ari atatu. Yose ngiye kuviramo rimwe. Ahubwo wawe nari wavuye, wawe nari wawisubamo nk'isekera. Arabyibagiwe shuri. Wagize umuntu utsindira Rutambi kuko namugurira akantu. Espoir. Kakagongo kawuhura kugura wagira akagumisha. 120 ni amazi. 120 Rutambi. Avamo hejuru. Kongore kuri servant. Servant Kongore. Esprit chukuru. Servant Kongore avamo. Hai tabirabo Edison ati naraje Musanze sinyine Rubavu sha. Ngo yariye ibirayi. Esprit. Nayo mu kipe zacu zikurikira tukomeze. Yego. Mapa. We go. Kivemo nyine. Nose uragikuramo. Mapa. Wabyibagiwe wowe. Asha Ruta. Mapa mu bantu bavamo nani araza kurikira ariko. Araza kurikira. Okay, big man. Big man. Big man tower. Big man tower. Okay, acha tuangalie sasa. Big man yinjiramo 120. Ubutaza koze kuri chest. Utarakoza. Okay, big man arusimbuka cyane cyakomeje. Twagiye kuri Tony. Icyuma kivamo kigakora kuri chest. Icyuma gikora kuri chest ukagisubizayo. Esprit. Aha, Esprit. iraza nayo itaha. Okay. Zijya kugenda rimwe ari eshatu uko nazikubwiraga ari eshatu. SP. Hagiye kuboneka n'iya kane. SP. Aha. Bucura ahubwo ati ya agatuza ndagafite, nabuze ibindi ariko agatuza ko ndi nako. Big man we muracyaguruka. Za zindi za gatanu ziri. Aha. Turagiye. Asa sinzi za cyangwa za mbere. Oya. 70 biri ugiye kongeraho 10 bibe 130. Karindwi n'igice nta kibazo. Kongeraho karindwi n'igice, kongeraho 15. Kongeraho 15 ubwo bibaye 135. 135 ni abantu bagiye kuvamo. Turaje tubirebe. Eta 135 nibyo tugezeho. Ni ukuvuga ngo 135 ikintu kibabaje ugiye gusigaranamo n'abantu babiri cyangwa umwe. Okay, tugende. Rero siko mbirukaniye kare. Oya, gabanya umuntu. Oya, gabanya umuntu tugiye kure. Uwo mwahuye na sinabibonye. Uwo mwahuye ruta utabeshe mu bajene mwahuye. Uretse uyu Edison mwagarukiye ku 135. Sibyo? Uriya mujene mwahuye wa Rusizi ntabwo wagarukiye ku 125. Ahubwo wowe kora. Sibyo? None se mwagarukiye ku bibinga ariko n'abanyigatisha. Njye ngarukira aho umuntu atsindiwe. Sinzi twagarukiye kuri saa. Wowe abanyigati ukore. Ese napushije gatanu. Kabanyigati. Desa ni ikibazo ni umunwa mwana. Nta kibazo. Wigo. Yewe ntabwo bakugiriye vuba vuba ruta. Baragoze kura ahubwo. Nubona byibutsa abantu ko icyuma gikora kuri chest kigasubira hejuru. Yes sir. Dore gikora wabonye ukagifata. 130. Utabavamo. 135. 135. Okay, 135. Udakozaho ntabwo abakoza cyane. Udakozaho aba yikuyemo. Udakoza hano ngaha aba yakubita. Nyamuneka ku 135 mutangire kuba hafi. Mujye mukuraho umuntu icyuma. Ari inyuma ntabwo ibi. Okay. Muri support. Kongore barimo 135. Kongole igihugu nagifashe. Okay. 135 Kongore yikuramo. Ubu ngubu nakuyemo Burundi mwema na Kongo. Oya. Hari ibintu nawe ari buze kukurusha wenda. Tuisinga amaswata arahari n'iki. 135. 135. Ngeze Musanze yose irahaba. Dore indi kipe nayo ivuyemo. Havemo bangahe? 135. 135 havemo indi kipe. Indi. Ajya kuvamo iyi. SP ku 135. 135. Dore karimo arakira bakagira ngo kirasudiriye. Nawe arirukanye. Batatu. Dore kugira ngo abanze kujya wundi mu Dore. 135. Umbiremeze bite? Oya turakora man. Okay. Amaze kwirukana abagera muri Batatu. Bane. Okay, big man yinjiramo. Uwa gatanu ugiye kwirukana. Towa. Big man yinjiramo mu 135. Okay. Yinjiramo big man. Mukuraho icyuma. Big man hati ku 135 ntabwo bishoboka. Mampa shaitani. Mampa. Sosi hii. Mampa ati je ntabwo twazanye ku isi wa Rutambi. Ntabwo twazanye, reka turebe tutazanye. Urabona ko tutazanye Rutambi cya alien. Rutambi cyisya. Mampa. Nta numa tu naranakotoye. Ruta mbere yo gukora gatoya witonze gatanganya niba yize gatoya Mampa. Yo bro. Ubibonye gute bro? Sha bro, maniga, man birakubiye biri hejuru bro. Birakubiye? Biri hejuru. None se ko muvuyemo hakiri kare? Uzi tumubanza ni reka nikomereze ku Kibuye. Shumi. Okay. Harya mungu bavuga ngo iki? Ni Tony. Tony yinjiramo. Tony ntabwo akinyeganyeza. Ni ukukinabesha amaso. Tony agikuramo akimanura agatuza. Ase wagira mureka Tony. Nyamuneka. Tony tubane amahirwe. Tony. Bimeze bitetse noneho ku kintu cyerekeranye na, ariko ngira ngo kubera ko urupfu rwa benshi ari umunyenga, nta muntu ugifite isoni zo gutsindwa. Isoni zo gutsindwa sano nk'aho ari amasoni nk'aho. Okay, ya magambo mwabwiraga Rutambi mutima. Oya, bose barabizi. Okay, we go. Reka mu cyiciro 25. Najib Esprit. Asante sana Najibu. Twikomereze njye nawe. Asante sana Najibu. Reka turuce noneho njye nawe. Najibu n'ikihe twahira igisenyi. Habayemo akantu k'izabukuru gatoya cyangwa byori tutasobanukiwe, ariko abantu bateguye umukino. Ahangaha rero, ahangaha kajya icyuma kabaho. ko gikuraho umuntu. Nimunzanire, nimunzanire. Ngira ngo hasigayemo babiri. Ni Rutambi na Najibu basigayemo bonyine. Siko bimeze? Hari undi muntu uzaba ibi ngibi cyangwa wumva ashaka andi mahirwe? Urashaka kujurira? Ushaka yiyongeze. The Rock ati ndajurira. The Rock ati ndajurira ngewe ku 135. Esprit The Rock. The Rock akirebesha amaso. Ngo Demayi ngo nawe. Okay. Kongore nawe aravuga ati nanjye ndajurira. Umuntu wese ushaka kujurira ngaha turatanga amahirwe. Kongo, umukongo nawe nayirashe. Nayikoma hakiri kare. Kongo nayo biranze. Okay. Najibu avuga ati jewe uko byagenda kose. Ushaka kujurira? Big man nawe arashaka kujurira. Big man kubera ko basanzwe bizeye ko ariwe muntu ukaza aha ngaha. Byabera ko mama wanyu musubize ikigali. Mba. Neza. Ariko mwana isi nijoro. Amahirwe yo kwiyongeza twayatanze. Nawe agira ngo kirasudiriye. Tugiye kongeraho. Mugiye kongeraho. Ari 135 mugiye kongeraho kangahe? Iyi ni kangahe? Iyi ni gatanu. Kabiri ni kabiri n'igice. Mwashyizeho 5 5 si kabiri 145. Katwongeraho 5 140. 5 140. Funga. Karajya hari. Shiraho. Okay. Tugenda ku 140. Utamba avuga ati njyewe na Najibu twasigayemo babiri. Aha. Ese urashaka kunshutinga? Urashaka kunyaprodinga mbere y'isiporo? Okay, we go. Twinjiramo ku 140. Rutamba ajyamo. 140. No, ugireba abanyamusaza ukuntu ari abagome. Reba umwe arajya kujyaho bagahita bamujya inyuma. Njye najya dore umwe, dore undi, nta n'umwe ucyegereye. Ariko n'ubundi ni utambukitse cyegerayo n'ubundi. Okay. We go. Esprit ku 140 Rutambi. Esprit niyo ngeze. 140 Rutambi. Najibu avuga ati ako ndaje nkakubite ugiye ngo itariki yo kubeshya Rutambi. Reka no kukirebesha amaso. No kukirebesha amaso. Okay. 140. Ngiye guca nongeraho 20. Esprit Najib. Esprit. Asante sana Najibu. Najibu ku 140 y'ibyimba. Najibu ku 140 y'ibyimba. Aha. Rutambi igihe wabereye. Man, tujye tuvugisha ukuri. Watiye tuvugisha ukuri. Najibu mwebwe mumufata gute? Tumufata gute? Tumufata gute se rero kugira gire nk'umunwa nk'uwa Rutambi? Wakoresha ibikorwa gusa. Akoresha ibikorwa mu muhanze mu bibone. Tubanze tubibone. Dero, ufite icyizere ko Najibu ari gutsinda Rutambi? Kadutegereze turebe. Ariko hari akajambo kari gakoze. Oya, namwe mwakoze bro, namwe mwakoze, hari umuntu utakoze. Mbese ntabwo yaba yadusohokeye? Yaba yabasohokeye. Ubu ngubu babatuma ubasohokera muri Musanze, mwahita muheza na jibu. Se wamenyera ibi ngibi byo kuvuga gutera ibiro byinshi, kuko ibi ntawe n'uwari ubyiteguye, kandi ibi bisaba akamenyero. Rero kuba umuntu aje agahita guhamagara gutya pa, ntabwo ari, ariko ibi ngibi. Okay, reka tugende, tugeze ku 100. Ese ntabwo ari karatiri, birasaba 45. 145. Esprit. Ariko mwese murabizi ko ari rutambukiye aha terura. None turacyari kukiteruza wenyine ko ufite ibibazo. Reka mukomeze muhangane n'umukino utaha. 145 utambi yinjiramo. Esprit. Esprit. Umugongo se mwana. Nawe ati eee. Uzamuye. Agomba ku 145. Umugongo ubwo urahita utaha. Ndashyira ngerageza kuri ndakwi ngiye kumugeza kuri 200 kilo. Mwishakira. Uyu uzamure ndashyira mu mazi. Nta kibazo. Wowe uzamarusha icyo ari cyo, nyine uzamarusha icyo ari cyo, koza benshi. Nawe ntajya hano, dore karimo babona, dore karimo babona, nawe jya umuzamure. Nawe ujya muzamure none se nyine. Yego, mureke na jibu nawe akore 145. Esprit na jibu, Esprit na jibu, Esprit. Esprit. Esprit ni yawe. Mureke arayizamura. Gezeyo ni yawe. Okay. Njye muhaye amahirwe, ngiye kongeraho dukomeze. Okay, ngaho ongeraho mukomeze. Ugiye kongeraho kangahe? 145. Utanga ati kwereka mu yandi mahirwe, ngiye kongeraho gatanu dukomeze. Reka nze nongereho gatanu dukomeze. Okay, utamba ati ndagukubiteho gatanu ubundi dukomeze. Ndari ya mikrofone yagiye hariya. 150 bifunze. 150 bifunze. Ku 150 bifunze. 145 birahageze na jibu byanze. Rutambateka ngushyirireho gatanu tubanze twongere dukomeze. Esprit Rutambi kibyimbe wagira ngo agira ngo agire imiti. 150 Rutambi yinjiramo. 150, 150, 150 Rutambi agikuramo. Ndacyakomeza kunanira, ndahita nkongera agacumi nibyo ngende ndacyamwongeza. Uragenda umwongeza. Najibu avuga ati reka ninjiremo turebe, nyamuneka hafi. Ariko se mwafata umuntu wanyu mumbwire agasipurane kizamuka. Musanze, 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 Musanze. Najib, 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 Najib. Ah, mufashe nyamuneka. Ndacyakwa andi mahirwe, reka nshiraho, reka nshiraho agacumi 170. Ni mucacu mcucumi. Uretse ubundi sha ari kugira utekora ruriye amareka. Twagiye ku yindi stage. Okay, tugende ku yindi stage. Ikigaragara cyangaha Najib na Rutambi, please, ndabinginze banze mukomere amashyi Najib na Rutambi. Ariko tarenze se muntu usanze nawe. Niyo mpamvu nanjye mubwiye ngo mukomere amashyi Najib na Rutambi. Ntabwo mvuze ngo mukomere amashyi Rutambi, kuko ibi ngibi basanga biterwa akabirenza, urabyumva? Ndetse nawe ushaka abongeza kandi kana akabakubitira kandi. Bashiro desake ujye ujya ukirebesha amaso gusa. Najib, nuko ukiri umwana nagukanye urabona gute Najib? Wa Najib aracyazi. Mu bantu bose mubashije guhura nabo. Sikira abarusha se abatipe ni abasaza, uyu nguyu aracyari umwana cyangwa amaraso ashyushye. Ese ni abasaza barakuta? Ni abasaza barakuta. Wowe ushaje. Nose mampa wabonye imyaka ye ni inkuriki. Mama ngo nta bwanwa afite. Mama ngo aracyari umwana, nta bwanwa afite. Ndacyari ikibebe shumi, ndacyari ikibebe. Nakwereka ukuntu kuranga muri we n'izina ry'Imana ari mu myaka 50. Nusanga atayirimo ucece icyo ushaka. Oya, mbese we nta ubwanwa afite. Nyine wewe twereke irangamuntu yawe, ndatanga 5. Minisiteri nibeshaga rega, none se Icyo cyarabyibagiwe. Mu minisiteri ngo iribeshye. Iyo ubonye nta marangamuntu asigaye asohoka, ugasanga niwe ari umugore, ugasanga yanditseho gabo. Imana si bibaho. Bibaho kwibeshya. Nese ko irangamuntu yanjye hazaho imyaka itari yo. Ibyo bintu si bibaho. Haje ingane. Imyaka ubwo ni wowe uyizi, niba Mubaze yaje byaranyeretse umutima uranjye. Mapa, oya, tujye tuvugishwa irata tutabeshye ufite imyaka ingahe? Kuranga mu kingahe? Ahubwo kibibaye byiza. Mani rutambi. Njyewe irangamuntu yanjye ndayifite ahangaha, sibyo? Ntayo mfite. Oya, iyo tubwira turayemera. Narayitaye. Iyo tubwira turayemera. Mfite 23. Shitani Kigali. None se reka tubyemere, kuranga umuntu handitseho ingahe? Kuranga umuntu. Irangamuntu baribeshye, hariho ingahe ku irangamuntu? 123. Ni izina ry'Imana ni iriho. Yarayitweretse izina ry'Imana. Minisiteri niyo tu niyo myaka ihari. Sikwereke ifoto yayo mwana. 123, reka yikwereke, ariko bashyizeho neza. Mwana, ariko mbonereho mwana, niba ari abantu bakora amarangamuntu bajye bashishoza neza. Usigaye kuba uri umugabo ugasanga banditseho ngo igitsina gore, uba uri umugabo, sibyo? Kubikosora barabikosora. Ibaze nk'ubu ngubu maze igihe niga irangamuntu yanjye, nyize imyaka 2 ndi kugira ngo mpinduze, bakambwira ngo giriya nk'ari njyewe wayikoze, sibyo? Ubwo si uriyo urambwira ngo ni ibiki? Mushiki wanjye unkurikira bamwanditseho gabo, ubwo si bwo uri kumbwira. Bamuhereza basi. Ntabwo ufite. Imirongo nayo bro. Gusa ko navutse cyane, ishusho nshushanyije ku mabuye nk'urupfu rw'umwami Sharire kuri sinagogi irondera atakeje udushishi, ni nko guterwa n'abanazi, gusenya izina mampa ni nko gukina jihadi, imibi n'amazaba rutambi terefinga maniga. Terefinga maniga. Agasaza ngwino maze mujyane ku matoni. Mujyane ku matoni. Aha ngira ngo nkuko byagaragaraga aha ngaha kuri chest bigaragaye ko aha Najib na Rutambi ari babashije gukomeza kuri iki gice. Ubu tugiye kuri SWAT. Kuri SWAT. Twagiye kuri deadlift man. SWAT. Reka tubanze SWAT. Habanza SWAT. Ngira ngo uko mwari mwamaje kugenda mutomborana n'ubundi niko bigiye kugenda bikomeza. Babanze kuri Rutambi wabaje n'ubundi. Fasha. Kacyo ni kibi. Aha, ngira ngo nibutsa abantu ko twibereye muri Uptown Gym hano i Musanze. Uptown Gym hano i Musanze. Yes, i Musanze. Umuntu wese urimo gushaka kuza gukora gym kugira ngo abashe kubaka umubiri ajya ahura na bano basore wese yanyarukira aha kuri Uptown Gym. Ni ku muhanda aha ngaha i Musanze neza cyane, umeze nk'uwerekeza i Rubavu, upfa kuba usohotse mu mujyi gato cyane, urenze gato kuri sitasiyo ya Express. Uhita ureba hejuru muri etaje ugahita ukibona. Tukaba twinjiye muri bya bindi byo bita ngo ni SWAT. Rutamba babanziriza. Rutamba yinjiramo SWAT akubita azamuka. Ibi ni 60. Okay. Abashyire uko hasi. 60. Mushyire uko hasi. Mushyire uko hasi. Okay. Ukurikiraho ninde? Kongore. Eric, igira imbere gatoya. Okay. Mampa itavuga ati nanjye reka mbanze ninjire mu Bamwita shitani agikuramo amanuka nyamabara shitani agasubizayo cyangwa se nyamabara. Mampa Umusanze uri kuzajya nyamabara niko uzamabare buri kare tuzajya dukubita igipakete cyanjye hejuru. Imisatsi yawe ni kubangamira. Sha bro, jya mu bigori. Amanuka avuga ati nanjye ngenda gakuramo kuri 60. Muze mukore man. Muze. Jya man, jya hano ngaho ukore. Mukore man. Okay. Si mwana ko mufite ubwoba niyo mutarakora mwasohotse. Umusanze wese uri kumva Rutamba akazajya bamumva nk'umunyamankuru. Okay, amazi babazaniye hariya musomaho. Ni mubamera amazi atari yabura. Inywera amazi atari yabura. Tuzabura byose. Rutangire kurwane. SWAT kuri 60. 60. Barimo bayipeza bayikuramo. Akurikiyeho Najib. Najib 60 ayikuramo. Okay. Ariko hano ni amavisange. Okay. 60. Umva hariya, umva hariya, umva udukuru duhari ngo ndi minisitiri wabyo. Na undi. Deroke, niwe barindiriwe Deroke. Deroke kuri swati. Wamubonye agatambyi. Umusubizemo icyo cyuma kitaza kugira. Ugasanga umwana w'umuntu yitabye Imana. Okay, 60 n'abagikuramo. Hinjiramo Deroke. Ubundi ni ukuvuga ngo umugabo utagira amaguru ngo ntabwo aba ari umugabo. Uretse hano uri kubona hari ufite imbago. Ese umuntu utagira umugongo yagitura ma? Ego sha, uri kubaramenya ubwenge. Okay. Big man. Big man yavuyemo. Okay, ubwo tugiye kongeraho. Wongeraho kangahe? 15. Ubwo ni 90. 90 binjiramo. Utambinjiramo muri 90. 90 manuka. Agikuramo. Okay. Yinjiramo Kongore. Kaza imbafatira. Kongore 90 agakuramo nayo nko kunywa amazi. Edizo yinjiramo. Wabonye ikipe zigiye kuvamo. Ushize byaranjamutse kandi nitwaza mu mugongo. Subirizemo. Ariko sinakuza bagera ku byo umuntu azirika. Esprit mashu. Nesha bro. Ariko rero kiramusumba ntuzanga. Batuzane tukazi. Mampa muri muramwiba hano birimo kiramusumba we. Utanu ujya ku kibazo nose cyo nitwe kwambize mugufi. Okay. Nabikarishye mani none se uzajye byivangura mani ikibazo twese turi abantu bro. None se witwaza ibyo kibazo ntabwo ari cyo wicyo. Rutambe tumukubitire hano. Murashaka umucapira. Ushaka yugura kuzana igati. Turakwereka ko hano ari ruhashi. Donda kumanura kuri etage. Okay. Uraca muri ibi birahuri. 90 bose bagikuramo. Yes sir. Turagukoma. Tugaruka. Gende bakimu ngatamenya uburwayi. Uburwayi? Nese kuri kuyikorera mu bwo nawe uburwayi man. Uburwayi se kera nanga uburwayi. Ni ya mbere muri Musanze. Ine ya mbere nanga muri Musanze. Cyane ya mbere maneka. Ubwo nabandi babona ko ariyo ya mbere uri kwipinga ngo uzane yawe none. Oya ntabwo tuyipinga. Zane yawe none se kuri kubona ngo irwaye uyivure. Oya akantu kaba karwaye ko nagomba kwerekana. Bakanakamenya. Cyakoze. Ndareba umugongo cyagiye wari wankoma. Ese warakize? Sha ubu ngubu umeze neza ndi intore kabisa. Ubu nta rwitwazo. Sha ntarwo kabisa. Nari twavuye kuri Chelsea rwose wabibonye ko wemeye. Man. Sha man ubutaha tuzahora tu. Musanze? Reka turaza kuza kumenya dusoje. Abarusha n'abarundi guterura. Reba umurundi bamukubise nk'akabenye. Niyo kwirira niko kunywa ikivuguto. Ikivuguto ni cyo ukumva uri kubyibuha ubyumva wallahi. Aho utahuze mani yarankuguriye ikivuguto bro. Si rutabucitse cya? Byanyabyo shuri. Yinjiramo. Nta numa. Dura gatanye nawe kazamuka. Anazeto komeza. Ariya mushyiremo. Iyi ko hari ikintu ijya uri guhangana nayo. 90 yinjiramo. Uretse ko muri kwihutisha agakino. Ni vuba vuba. Uri bari no kukaruhuka, uri mpamvu uri gushobora. 90. Wongere umanuke, subira uwo mujama nasubire, uri kumanuka ukayigarukira hano ngasi. Utabivuze kare so urwaye ubwoba. Ararwaye Okay. Esprit. Esprit. Cyangwa se bazajya bagenda bari gukora ibiki, barimo barakora ibiki. Okay. Ugomba kumanuka fresh, mwana. We go. Ugiye gushyiraho kangahe? Kandi nta nubwo ari ihangana. Ubwo mugiye gushyiraho 10 bikujagutse bitari ugomba 100. kwipoya. Ubwo ni 100 ryuzuye. Sambare. 100 ryuzuye kabisa. Yes sir. Esprit, bro. 100 utamba akajana, agaterura, akabyimba, agasubizamo akajana, agasubizamo. Kongore nawe yinjiramo ku kajana. Imiriro twirirwamo niyo turangiza kira. Ni ukuzajya mbasanga n'iwabo. Ugasanga ni wabo. Okay. Ubu butaha guto twataka Abanyakibuye, Abanyakibuye bashaka shoni baba bategura abasore. Okay, mani hano mufate. Urumva kuba ikintu dushaka nuko kizamura. Abandi baragita. Kuba yahagaze. Ntacyo bitwaye kabisa. Okay, amanuka gatoya ku 100, azamuka, mukimusubizeho hejuru. Umusubizeho. Musubizeho haramusumba. Okay, twinjiramo. Agatambye Makubitiraho n'akavasi mu agatambye ubu kavuyemo. Esprit. Esprit. Ntabwo avuyemo se, urazamuka. Arazamuka. Azamuka umujene. Esprit. Okay. Buri uno se uratobora gute? Uwa mbere ari Yerimi. Mwisi yatashe, mwana. Uwa mbere ari Yerimi. Nta kibazo ya nta kibazo. Yakoze, yayikuyemo. Arajurira. Okay, yayikuyemo, nta kibazo. Nose ko turi bwongereho. Yayikuyemo. Tugiye kongeraho ntari. Rero ukavuga ati nanjye rwose ahangaha kukajanaho. Koko nawe anakicarira. Rero ukagerayo neza cyane, big man. Biggie, Esprit. Ntabwo wagezeyo, hari ikibazo se? Okay. Ngo nagezeyo sha. Mani mumanuke mugere hasi tubyanye. Oya, urose hari ikibazo n'ubundi uko mbishyiraho, hari igihe uri bumanuke noneho ugasaba ko bakigukuraho. Ukabyisabira. Ukabyisabira. Amanuka G, ugereyo. Bisaba nyine rero cyane ngaha turi kumwe n'inyamaswa naba n'abana. Kuzana za komedi umugani musigaye mwirirwa mukina mwe. Wari ukiri kure. Noneho abandi inyuma, noneho abantu banze cyangwa nawe se nsuzuguza. Okay, safi sana na Jibo. Baburetse, baburetse. Mufashe aho ngaho. Okay, tugiye kujya ku 100 na bingahe? Hano hari abavuyemo, natwe turacyakomeza. 110. Shiraho utushiraho n'iyo. Oya. Hasi uri mu biki? Ariko se nawe rwose ibyuma birahari, uri gushyira nk'irobo ushaka iki? 120. 120, twagiye ku 120 as usual. Rutambi, injira. Dore ibanga ni irisha muramba mukazi. Wakoze. Ahubwo wowe kubera udafite umugongo nibyo witabaza. Ariko ndego bikora akazi kenshi cyane birangiye. Uragufasha iki se ubundi? Bari handi y'amafeni. Esprit. 120, yinjiramo Rutambi ku 120, amanuka, azamuka 120. Ni amazi. Okay, ati ni nko kunywa amazi ku 120. Mu gikongomani ceinture bayita mu Ceinture, belt. Belt ni Icyongereza, ceinture ni Igifaransa. Ceinture. Ceinture. Ceinture khoye. Ceinture. Ushiramo uturegle. Ni ceinture. Je connais le français. Je ne connais pas le français. Congolais. Yinjira mu 120 amanuka Gongore Esprit avuga ati akanda gakuramo Rutamba ahangaha ati ndaza kugurukana benshi icyo nzi cyo. Uri kubona ko barusha Anaconda ariko. The third one ukurikira. Uri kubona ko abantu barusha Abarundi ari benshi, abantu barusha Abarundi. Esprit bro. Murusha Abarundi, Musanze iragerageza. Turi Abanyarwanda twese. Okay. Timu ya mbere yavuyemo. Uwa mbere yikuramo ati nkirebye nk'igisudiriye. Uwa mbere akirebye agira ngo gisudiriye ku mugongo yikuramo. Ubundi biba byiza iyo utarimo, biba byiza iyo utarimo. Nkanjye urimo kubifanira ku ruhande ndi kubona biryoshye. Nesi Ruta. Ubona Anaconda ari hejuru. Ntanamanuka ngo bimvunagure. Aha undi ati jyewe ibigezeho no kumanuka sinabibasha. Esprit. Esprit Najib. Okay. Najib akomeza. Reka nyamabara ajye mu mazi. Ha. Mumfashe wa mazi. Shaitani mukimukuriremo, mukimukuriremo. Okay. Esprit. Gerayo mureka gerayo, aho nta kibazo. Okay. Sawa, mumukimukiriremo mugisubizemo. Mamba yinjiramo. Edison nawe yinjiramo. Bamwe batangiye gukina, bamwe gisudiriye. Esprit. Esprit Edison. Edison byanze. Esprit. Aha! Ngira ngo dusigaranye abantu bangahe? Okay. Reka banze yinjiremo. Bamwicaga cyane. Esa Esprit bro. Esprit. Kimukureho nyamuneka. Okay. Man, ibi nta gitima kibi man. Nta mutima mubi. Ibi nta mutima mubi byanze ugomba guhita umanika ntabwo. Ngira ngo dusigaranye abantu bane. Yes sir. Uriya ntabwo yari yajya. Hano ntabwo wari wajyaho man. 120 ntabwo wagiye. Hano ntabwo yageze ajya. Yagiye wahandi hakare. Yavuye. Uri kugira ngo unyibire mu mibare mwana. Esprit. Shabuka Esprit. Muyagiraga se. Wamucako nkawe sha mwana nawe umenye ufite n'ibibazo. Wajya uvuge uragifata bakagufasha. Uri kujya he? Uzi ko watuma kikwica amazi. Mujye mureka guhemukira abantu. Okay, hasigayemo Rutambi, hasigayemo Kongore, hasigayemo Najibu na Shaitwani. Yes sir. Niyo bantu basigaye Mashomapa mani ni mashomapa niwongere kumva Shaitwani. Mashomapa. Masho. Ugize kangahe? Sigi ise sigatanu. Kanda nakanda aho ngaho hazi. Mfashe gakuramo. Kanda aho ngaho. Oya kanda. Bakanda gutyo bagakuramo. Okay. Ubu ni kangahe gusa? 130. Murebe hari ahita ko bidasumbana nyamuneka. Ataza kugira umuntu. Murebe ko bimeze neza Ruta. Ruta. Reba ngo hirya ko bimeze neza. Bimeze neza. 130. 130. Amanuka 130, agikurayo Rutambi ku 130. Banakonda barashaje naho kwirira amapenye. Okay. So, Esprit, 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 Esprit. Two, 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 two. Ko bro, navutse nsa n'ishusho. Wavutse? Nsa n'ishusho nshushanyije ku mabuye. Oya se. Nk'urupfu rwande umwami Sharire. Oya se. Yes sir. Okay. Kongo arayinjiramo ku 130. Izi ni ikipe nazo zigiye utazivamo, tugiye kuzelimina. Okay. Kongore ku 130 avamo. Okay. Injiramo Shaitani, umukuriremo mani. Umukuriremo. Inyuma ye hafi support. Support inyuma ye. Ntabwo wamanutse, manuka manuka. Ntabwo wamanutse. Mfite ikibazo wabyibaza. Ni ukuvuga ngo nimba uzi ko utagishobora, nugera hasi ugashaka kurwana nacyo, ushaka kugira ikibazo cy'umugongo. Esprit. Ntabwo yagerayo. Ntabwo yagerayo n'abaravuze ati. Ni ukuvuga ngo nubwo tubikora ntabwo buba buri. Nibyo byiza kugira ngo none se sha nkawe uri kwivunagura mwana. We go. Mesha. Kugira ubu twatangiye. Safi sana. 130 dusigaranye abantu batatu. 130 hasigayemo Rutambi, hasigayemo Kongore, hasigayemo Bucura. Uko byagenda kose, mugiye kongeraho kangahe? Oya, bavuyemo hasigayemo umwe batatu. Ku 130 hasigayemo batatu. Cyo ni kangahe? Cyo ni 7.5? 7.5. 7.5. Ubwo ni 100. Iyi nta irimo, iyi nta isireho. Cyangwa yikuremo byinshi yikuremo. None turenze waka ngako kugira byuzuye 140. 2.5. 10 20. Wowe 140. Okay. Ubwo sentire bana. Sentire. 140 Rutambi yinjiramo. 140. Yagize hejuru. Nimushyira ngaho urahagera na bi. Karahagera. Okay, mwegeze hejuru. Ntabwo bireshya. Kimeze neza kirareshya. Okay. Zirike Najibu mwice dayimoni eri dayimoni ngo ni Rutambi murishingure. Aho se bamwe bakongera ngo ufite amahirwe. Wabisege. Ubisegere byirukane. Esprit Najibu. Full tank noneho wala. Okay. Bigo. Ibyo ni 100? 140. 140 utambinjiramo. AC pre bro. 140. Amano ku 140 agisubizayo. 140. Kongore yinjiramo ati mereza sentire gatoya. Yes sir. Wow. Yes bro. Twari tuyitekereze ko dusoza ngaho. Okay. Yinjiramo Kongore ku 140. 140. Yes bro. Esprit bro. Esprit. Yes bro. 140 ayikurayo. Okay, 140. Najib yinjiramo, Najib aguye sentire. Mwe sentire. Barabarusha mani. Abatipe bararenze kabisa. Ababonye ararenze. Yes bro. Rutamburi kubona urajya hehe none? Sibyo swase waragibagiwe. Narakwiragiye. Mumukuremo mani, giye kumufura aho ngaho. Okay. Yes bro. Yes bro. Yes bro. Aramanuka Najibu. Yes bro. Najibu agikuramo mumuzamure mani. Mumuzamure aho ngaho. Uretse. Okay. 140. None Ruta hari abandi bajene wabonye bageze kuri iyi level. Mubo mwawe vugisha ukuri. Oya vuga nyine mu bajene mwahuye. Urebe ngiye ushiro gatanu yuzuye. Ruta mu bajene mwahuye ninde wabonye ugerageza? Sawa. Sase kandi. Ninde wo mwahuye man kutansubiza? Baragerageza. Baragerageza. Mbwira mu ba KGL nyine. Bamwita Rutambu de Ariel, Rutambu kizi. Barabyibagiwe ahubwo. Ariko nawe urabyumva ariko ndi. Shama niga ahubwo nge ngo Esprit ntabwo ngo wahengurina rurina Yesu uyoboye ishamba. Hano turi mu ishamba. Hano abonye hari inyamaswa zihari. Cyangwa ariko si wasanga nyine yitiranyije hano kubera ko ari yikanze ari mu Kinigi. Yikanze ari mu Kinigi. Ubuzi ikigusindishije ni ubugufi. Ubwo nama benyenye. Ubwo reka tutere kubigarukaho bro. Nise kuziceceka. Ako ni kabi. Uzakazi. Batambitsemo niko kabi. Ni kabi kabisa. Utamuzaka ari igihe uribara gusa ndakumanura hano kuri etage. Yes. Urisanga ari hasi Esprit ahubwo. Ariko niko mampa. Yeah man. Ubona atarimo we ba bataratu. Rwamirwa ukabishobora. Ariko se ubundi nkawe ko ntazanye nawe ku isi umbaza iki? Uwe nazanye nawe ku isi? Acha maneno. Batambi, endelea. Acha maneno zako. Nawe urabizi ko ndi nari mu Rwanda. We go. Ubwo iyo nyine nibyo nta kibazo ubwo nibyo. 150 utambinjiramo. Ariko ruka ariko dufatira ibiruhuko. Cyabandi bajene bigiremo bagumye bagukomagura utahe. 150 utambinjiramo. Hano Rutambi yatsinzwe. Esprit. 150. Esprit. Esprit. Amano 150. Mureba mani kure. Esprit. Wiki. Amagambo. Iyo utaza kuruhuka, iyo utafata mu mwanya wo kuruhuka byari kugenda. Okay. Kongore ku 150. Wabonye ko ndi kugera hasi? Esprit ahubwo bwabajene. Kongore. Ujye wambwira abagerayo. Sha, baragerayo si none ujye urasusumiye. Kongore 150. Uzikora stari yinyari. Esprit bro. Esprit. Wakoze hasi? Esprit. We go. Sha, nugira umwaka wano bakongera. Esprit. Yes. Nugira umwaka bakiyongera, urahita utaha, urahita utaha, urahita utaha. Shashumi, urahita utaha. Aho tugeze naho umwana ariya nyina ntiyumve. Nakubajije ikintu kimwe: mu bajene mwahuye, ni uwe mujene ugera hano ngaha uri guhura na ziriya koroyira ngo Ntabwo na Jimberi yajyaho. Uri guhura na ba Sefu koroyira. Aho umwana ariya nyina ntiyumve. Urahita utaha. Sha, ugize umwaku none. Umwana ariya nyina ntiyumve. Wahita Ese utaha. Tigo. Ize Esipuri, Esipuri ni iyawe Esipuri uratahana gasa rasite nudataha. Iki kipe ijyane mu kuzimu mu bigori. Bazanye ibi hejuru. Gavureti gatoya. Reka shyiraho icyuma. Ah, mva nkubwire. Bice. Gatoya. Yes. Gutanga tangoro wanze Yes. kukemo. Sibyo? Nkuko mubonye na Jibu na Rutambi na Kongore. Niyo bantu bari bamaze kugera ku 150 bose, tuvuze ngo reka dutange agatamoro. Iki cyari ikiganiro cya mbere, ikiganiro cya kabiri muraza guhita mubona noneho ninde wabashije gutsinda muri aba bagabo babiri.